Reka duhe Imana icyubahiro duce bugufi buri muntu wese aho ari maze dusenge. Mana yacu, Mana idukunda, turagushimiye cyane, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Utubwiye amagambo akomeye muri zino ndirimbo, turakwinjiza kugira ngo no mu cyigisho tugiye kwiga ubane natwe. Udufashe kugira ngo imigambi y'umwanzi yose iburizwe mu Mana. Ustabirize ino internet kugira ngo ijambo ryawe rye kugira inkomyi. Tugushimiye ko abanye natwe kuva mu gitondo, kandi tugushimiye ko ukomeje kuba natwe ku musozo w'icyigisho, utubashe kukwiyegurira. Tusaba Imana data mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe cyane. Reka dushime Imana yabanye natwe ikaturinda kuva mu gitondo. Hatambutse ibyigisho byinshi kandi byiza, hatambutse indirimbo nyinshi kandi nziza, ariko n'ubu dushima Imana ikomeje kubana natwe. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Tugiye kuganira amagambo akomeye, tuganira amagambo navuga ngo akubiye muri ya ndirimbo y'116, amagambo avuga ngo dore umutima wawe wuzuyemo amaganya. Ese nta mwanya wasigiye Yesu ngo yinjiremo? Ni ikibazo buri wese agomba gusubiza. Ubu Yesu, ese nta mwanya yasigiye Yesu ngo kandi ari ingenzi rwose? Mbese nta mwanya ufite wo gukorera Yesu? Nturarushya ugerageza gutarura abazimiye? Mbese nta mwanya ufite wo gukorera Yesu? Mbese kumaranira kwishakira ubutunzi nta gifite washishikara ibya Yesu? Dore uharanira kwikubira ibinezeza by'iyi si, nta gihe ufite washishikara ibya Yesu? Ni ikibazo umuntu wese ahamagarwa kugira ngo agitekerezeho, kandi buri kibazo cyose kibonera igisubizo. Ushobora gusubiza igitandukanye n'icyo wasubiza, ushobora gusubiza igitandukanye n'icyo wasubiza, ariko buri muntu wese mu bigaragara arasabwa gusubiza ibibazo. Amagambo asoza rero nashigiye kino cyigisho cyacu, wabaye ingumba nk'igiti cy'ibibabi gusa. Uyu munsi tugiye kwiga icyigisho cyitwa ngo amababi gusa. Nk'uko mu matangazo babitangaje, muri aya materaniro makuru Imana yaduteguriye, tuziga icyumweru cyose kandi tuziga ibyiciro bivuga ku itorero rya Laodikiya. Tuziga ubutumwa bugenewe itorero rya Laodikiya. Nzi ko ari ubutumwa bwigishwa mu buryo butandukanye cyane. Nzi ko ari ubutumwa abantu bigisha mu buryo bunyuranye. Simvuze ngo ubw'abandi ni ibinyoma, ubwanjye nibwo buzaba ari ukuri. Oya, sinavuze kandi ngo uburyo nge nzigishamo ni uburyo bw'ibinyoma bugiye kunyuranya n'ibyo abandi bigishije. Oya, ahubwo ndabasabye ngo kuko iyo iyi ngingo igiye kuvugwa yigishwaho ibintu mu buryo butandukanye cyane, ndabinginze tuzafatanye kwiga kuri iyi ngingo. Buri cyiciro cyose tuziga muri kino cyumweru kizaba ari icyiciro kivuga kuri iyi ngingo y'itorero ry'Abadventiste b'umunsi wa karindwi nk'itorero rya Laodikiya. Icyiciro cy'umunsi rero, nk'uko tubonye mu ndirimbo, iyi ndirimbo tuzakomeza kuyifashisha, wabaye igiti cy'ibibabi gusa. Niko umwanditsi w'iyi ndirimbo yavuze. Wabaye ingumba nk'igiti cy'ibibabi gusa. Mbese ntabwo wazerera umwami Yesu imbuto? Ntacyo ufite cyo kuzamurikira nagaruka? Mbese ntabwo wazerera umwami Yesu imbuto? Aya magambo n'ubundi y'indirimbo arasoza ari ikibazo batubaza bati, mbese ntabwo wazerera umwami Yesu imbuto? Kugira amababi ni bibi cyangwa ni byiza? Turabona muri kino cyigisho. Ese kuki Yesu adushakaho imbuto? Izi mbuto Yesu adushakaho azazibona cyangwa ntabwo azazibona? Iki ni ikibazo wasigiwe, ni ikibazo nasigiwe kugira ngo Imana igufashije iguye kugenzura umutima wawe, kugira ngo ugenzure uti koko imbuto ndazifite cyangwa se ntazo mfite. Munyemere mbere ko twongera kwiga icyigisho, twongere duhe Imana icyubahiro, dusenge. Imana yacu, Imana idukunda, tuzi neza yuko udukunda cyane. Uradushakaho imbuto, ntabwo ushaka ko twaba ibiti by'amababi gusa. Twigisha uko twakwera imbuto, twigishe icyo ushaka kuri Laodikiya. Ese uzakibona? Ntabwo uzakibona.
twigishe aho dukwiye guhanga amaso yacu kugira ngo nutugire ubuntu tuyahange by'ukuri, kandi tuzi ko niduhanga amaso yacu aho wifuza ko tuyahanga uzadukora umurimo wifuza kudukorera. Mwuka Wera atuyobore muri kino cyigisho mu izina rya Yesu. Amababi gusa nicyo cyisho tugiye kwiga muri kano kanya. Ubu ni ubutumwa bureba Abadventiste b'umunsi wa karindwi by'umwihariko. Ejo bundi hari umuntu wamamagaye ambwira ati kudaruka kutwigisha ibyigisho, ndambwira ni hari gahunda Imana yateguye niyo ndimo ndagenderaho. Nzabanza hari ibyigisho mbazagaho tuzakurikiza nyuma y'ibi ngibi. Ndambwira ni ubu hari ibyigisho tugiye kuziga bigendera Abadventiste gusa. Ati nose twebwe ntabwo twazabireba. Ndambwira nti nta kibazo rwose mwazabireba, ariko nimubireba muzumve yuko intumbero yari ishyizwe ku Badventiste b'umunsi wa karindwi nyirizina. Ibyiciro tuziga mu kino cyumweru bizaba bigendera Abadventiste by'umwihariko nyirizina. Ntibibujije abandi kuzabireba, ni byiza rwose mwazabireba n'abashyitsi bahari muzabirebe, ariko ibyigisho Imana yashimye yuko twiga ubutumwa bugenewe Laodikiya. Imana agiye igira ubutumwa bugenewe abantu b'igihe runaka mu buryo bwabo, natwe muri kino cyumweru Imana tugeneye ubutumwa bugendereye itorero ry'Abadventiste by'umwihariko. Ubwo butumwa bureka mu Byahishuwe cya gatatu umurongo wa 14 kugeza 22. Ibyahishuwe cya gatatu umurongo wa 14 kugeza 22 handitse ngo, wandikire marayika w'itorero ry'i Laodikiya uti, uwita Amena, umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri, inkomoko y'iby'Imana yaremye, aravuga aya magambo ati, nzi imirimo yawe yuko udakonje kandi ntubire. Iyaba wari ukonje cyangwa wari ubizi, nuko rero ko uri akazuyazi udakonje ntubire, ngiye kukuruka. Kuko uvuga uti, ndi umukire, ndatunze kandi atunganiwe, ntacyo nkennye, utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa kandi uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa. Aya niyo magambo Imana yabwiye itorero rya Laodikiya. Ariko ntabwo amagambo agarukira hano gusa, ahubwo amagambo arakomeza akavuga ngo, nubwo bimeze gutyo, nubwo ufite ibyo wibwira, reka njye nkugire inama. Nubwo ufite ibyo wibwira bitandukanye n'ibyo njyewe nkubonaho, kankugire inama, dore ndakugira inama. Ungureho izahabu yatunganyijwe mu ruganda, ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacyaha nkabahana ibihano. Nuko rero gira umwete wihane. Mu Cyongereza bagira ijambo ryitwa ngo ni keyword. Iri ni ryo jambo ribumbatiye andi magambo yose ashingiye muri ubu butumwa. Ni ijambo rivuga ngo nuko rero gira umwete ugenze gutya, wihane. Dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu yumva ijwi ryanjye agakingura urugi, nzinjire dusangire. Unesha nzamuca nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, nk'uko nanjye nanesheje nkicara na Data ku ntebe ye. Ufite ugutwi niyumve iby'umwuka abwira iki amatorero. Ubu nibwo butumwa bwagenewe itorero ry'i Laodikiya. Ubu nibwo butumwa Imana ishaka ko njye namwe tuziga mu buzima bwacu bwa buri munsi dukeneye gutindaho cyane, ariko by'umwihariko muri kino cyumweru. Iri jambo kuva ku ijambo rya mbere kugeza ku ijambo rya nyuma tuzagenda tuyasesengura, kuki Imana yashimye yuko itorero rya Laodikiya itangira ibwira ngo uwita Amen. Ntukubera iki? Umugabo wo guhamya kandi ukiranuka w'ukuri. Impamvu yabyo ni iyihe? Kuki Imana yarebye Laodikiya igasanga ni impumyi, bambaye ubusa, ni akazuyazi, barakonje, ntibashyushye? Kubera iki? Tuzibaza ibibazo byinshi bya buri jambo riri muri kino gice, kandi tuba twibaza tuti, kuki ubutumwa busoza buvuga ngo unesha? Kuki Imana isoza ivuga ngo azicara nanjye kuri yanjye y'ubwami ko nanjye nanesheje? Ayo magambo tuzaganira muri kino cyiciro rero, kubera ko ari icyiciro cya mbere. Muranyemerera sininjire cyane muri no somo, tuzatangira kuryimbikamo guhera mu cyiciro cy'ejo nimugoroba. Ahubwo munyemerere ubu ngubu tse n'abakora introduction kugira ngo turebe nka background, turebe nka background mu Kinyarwanda n'ikira ya buri jambo ryose. Yohana Umubatiza Kristazi. Yohana yagiye kuri Yorodani atangira kubwiriza ubutumwa. Ubutumwa bwa Yohana bwari ubutumwa Yohana Umubatiza
yabwirizaga ubutumwa bujyanye n'ubwo Yohana uyu muhishuzi nawe yabwirije. Yohana Umubatiza ari kuri Yorodani, icyo yabwirizaga abantu ni iki? Yavugaga ati nimwihane ubwami bw'Imana bugenje gute? Buri hafi. Na Yohana umuhishuzi tubonye yuko mu butumwa bw'itorero rya Laodikiya hatanzwe umuburo ngo nuko ragira umwe tugenze gute? Wihane. Kuki ugomba kwihana? Nuko Yesu ahagaze ku rugi arimo arakomanga kandi igihe cyo kugaruka cyenda kugenza gute? Kugera. Ubutumwa bwa Yohana umuhishuzi nabwo butumwa bwa Yohana ku kirwa kuri Yorodani ni ubutumwa bwo kugenza gute? Ni ubutumwa bwo kwihana. Ubwo butumwa tubona muri Matayo cya 3 umurongo wa mbere kugeza kwa 2, ariko turasimbuka tujye ku wa 7 handitse. Matayo cya 3 umurongo wa mbere no 2 haranditsemo. Icyo gihe Yohana Umubatiza araza yigishiriza mu butayu bw'Iyudaya ati mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru bugenje gute? Mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Yavugaga kuza kwa Kristo kwa mbere, abantu bakeneye kwitegura. Abonye abafarisayo n'abasadukayo 7, abonye abafarisayo n'abasadukayo benshi bazanywe no kubatizwa, arababaza ati mwabana b'incira mwe, ninde waburiye ngo muhungu? Amagambo arakomeye cyangwa ntarakomeye? Aya magambo arakomeye. Abantu baje kumva ubutumwa. Abantu baje kumva ubutumwa. Mu bantu baje kumva ubutumwa hajemo umugabane witwa abafarisayo n'iki? N'abasadukayo. Abafarisayo n'abasadukayo baje, Yohana yabwirizaga abantu ngo mugenze gute? Numwe bwa nta n'umwe abafarisayo n'abasadukayo baje ahindura imvugo. Arabwira mwabana b'inciramwe. Incira n'inzoka? Harya inzoka Bibiliya mu byashishye cya 12:9 ivuga yuko birivuga ngo Satani ya nzoka ya kera yitwa umwanzi nande? Satani yagenje gute? Yaraciwe. No kuvuga ngo inzoka ishanya nde? Satani. Mene magambo Yohana kubwira kuri ahwanye neza neza ubutumwa Yesu yavuze mu Yohana 8 ngo mukomoka kuri Satani. Arababwira ngo none mwebwe ninde waburiye ngo muhunge umushinyu uzate? Abafarisayo. Kuki Yohana bagezeho yabahaye ubutumwa busa naho bukakaye? Ese buriya yarabatutse? Ntabwo yarabatutse. Ahubwo Yohana yababwiye amagambo kubera ko imiterere yabo ntabwo ari imiterere y'abantu bumva bifuza kwihana. Imiterere yabo yari abantu bumva batifuza kugeza gute? Kwihana. Abafarisayo n'abasadukayo bari abantu bubahiriza isabato. Yego nifuza kubabaza mujye munsubiza. Kubona bambwira ko ubahiriza isabato murakoze. Abafarisayo n'abasadukayo baryaga ingurube, banywaga inzoga, ubahirizaga temperance. Yego? Aha. Nubwo bari abantu bubahiriza isabato. Bari abantu bubahirizaga temperance. Baryaga ingurube, ntibanywaga inyama, ntibanywaga inzoga, ntibaryaga ibihumanye. Umva, bari abantu rwose bavuga ngo bari ku murongo. Ikindi bajyaga mu rusengero cyane rwose, barabwubahaga sofa nta kibazo. Biyirizaga ubusa. Yego? Barafite gahunda yo kwirinda ubusa kugenze gute? Guhoraho. Abantu batangaga 1/10 mukurikire. None abantu bari kwihanira. Kuki utongo y'abantu ari kubwira abantu ngo nimwihane? Abantu bari kwihana iki? Niba mu bigaragara tubonye ko nta kibazo bagenje gute? Bari bafite. Ni ikibazo cyose kibazo. Ni ikibazo gikomeye. Abantu Yohana ashaka ko bihana, ubutumwa bw'abantu bavuga ati nimwihane bw'Imana buri hafi, bushingiye mu kibazo babashije, ababwira ngo mwabana b'iki? B'inciramwe. Imiterere yabo ubwo yari ihagije kugira ngo bitwe yuko ari abapagani, bitwe yuko bakeneye kwihana. Kwihana bari bakeneye ni ukubyarwa bwa kabiri. Murakurikiye? Kuko umutarabyarwa bwa kabiri yatanga icya 10, yajya mu rusengero. Abantu turi kumwe hano murababarira, abantu nabonye asizunguza umutwe. Ariko umuntu aravutse bwa kabiri yatanga cy'umuco. Yakubera isabato bigashoboka. Yakwambara neza rwose akabana na tirera agakata n'umusatsi. Yego? Oya, yamenya guhuza inyandiko n'inyandiko kugeza ubwo yanaro umubwiza w'agatangaza agakushira amaguru. Yabatisha abantu ibintu bibagize. Umuntu utaravutse bwa kabiri ibyo yabikora. None se murumva uwo muntu yumvise utamubwira ati ihane, yakuvara ikibazo afite cyo kwihana? Yavuga ati mu bigaragara ngende iki? Ndi umuntu w'Imana, ntacyo afite cyo kugenza gute?
cyo kwihana. Yohana babonye kugira ngo ababwire ikibazo bafite, ni abana b'iki b'inciramwe, niki cyabateye ubwo umushinga uzageza gute zate icyo bagomba kwihana cyari gishingiye mu kubabwira inkomoko yabo ubwabo. Icyo gisho tugiye kwiga none. Umudivantiste wese Sabato, umudivantiste utarya inyama, utanywa inzoga, utanywa isukari, utanywa amajyane, utanywa ikawa, umudivantiste ujya mu rusengero akakubaha, agatanga 10 akaba yambara ibirebire, akaba ari natirere, akaba gahunda zose zubahiriza amateraniro afasha ababaye, imfubyi n'abapfakazi, uyu muntu umubwiye ngo ihana ubwami bw'Imana buri hafi, yakubye agomba kwihana ari iki? Mwumvise impamvu Yohana abonye Farisayo n'Abasadukayo yababwiye ati mwabana b'inciramwe, ndababwiye umushinga ate yashatse kubabwira inkomoko yabo ubwabo kugira ngo bayimenye, bamenye imiterere yabo, ko iyo miterere yabo ubwabo niyo agomba kubayobora, nayo wewe ibageza kugeza gute kubamba umwami wabo. Ariko bacyumva ubutumwa bwa Yohana babwira ngo ni mwihana ubwami bw'Imana buri hafi, bahise bumva arimo kubatesha igihe, basumva ubwo butumwa butaryoshye, bahise bumva ubwo butumwa butajyanye n'igihe, sibyo? Bahise bumva atari ubutumwa bakora ku mutima, kubera ko bipimye imbere y'abandi babonaga bo bakora ibintu byinshi batagenza gute, babonaga hari ubutwari bafite mu rugendo rwa Gikristo, babuze abantu bukeje gute, bashobora kulistinga ibintu, bashobora gukora urutonde rw'ibintu abandi bantu bakoraho badakora, bakavuga atatu twe tunabakiranutse n'ijuru n'iry'abandi n'iryacu. Ariko Imana ibapimye mu butumwa yari yarahaye Yohana, yasanze imiterere yabo ubwabo no bakomoka bihagije kugira ngo bige icyitwa kuvuka ubw'akangara. Umuntu wese Sabato, umuntu wagiye mu cyaro, umuntu utanga 10, umuntu wiyiriza ubusa, umuntu wambara ibirebire, umuntu wa natirere, umuntu utisiga inzara cyangwa nagira ikibazo na kimwe, uwo muntu yabasha kwitwa ko akomoka kuri Satani bigashoboka? Imana ibasha kumupima igasanga akomoka kuri Satani? Yego. Umva rero impamvu ki dukeneye kwikitwa ubutumwa kw'itorero rya Laodikiya. Imana dufasha kugira ngo umuntu wese yumvire ibintu ku murongo agomba kubyumvira. Yohana we yabonye ibyo bitanahagije, ahubwo atabagera n'igiti cyiza cyane inyuma. Umva gikura abahisi n'abagenzi, gikura abantu bakireba, ariko iki giti imbere muri cyo gifite ikibazo gikomeye cyane. Iki giti ntabwo kera giki. Muri Matayo 3 aho twasomaga Yohana ubwo yabwirizaga, yabwiye abantu ati nimwere imbuto zikwiriye abagenje gute, abihanye. Murumva ko iyo umuntu yihanye, uwo muntu ntabwo kwirangira mu kwihana kwe kusoza kwezi imbuto zikwiye abagenje gute, abihanye. Twabonye ko yabwiye abantu ati nimwihane ubwami bw'Imana bwinje gute, buri hafi. Kandi abihanye ntabwo barangira mu kwihana, ahubwo iyo bamaze kwihana bagenza gute, bera imbuto zikwiriye abagenje gute, abihanye. Ariko aba bantu bafite imirimo myiza, bafite ibyo barusha abandi nk'ubutwari, Yohana barebye asanga nta mbuto bera. Arababwira ati uretse ko mutera imbuto, uretse ko muri igiti kitera imbuto, ahubwo muri n'abana b'iki b'incira, bishatse kubereka inkomoko yabo kugira ngo bige icyitwa kuvuka ubw'akangara. Ubwa kabiri, Imana ibabyare bundi bushya. Kwihana kugenda no kwera imbuto nibwo bwari ubutumwa bwa Yohana, bwari ubutumwa bwa Yohana Umubatiza, kandi ubu bwo butumwa buhabwa itorero rya mu minsi y'imperuka. Murakurikiye? Ndabasabye tujyane umurongo ku murongo, itegeko ku itegeko. Umurongo wa 9, Yohana arangije arababwira ati nze ko mufite birazana. Muri Yohana 3, Matayo 3 umurongo wa 9, Yohana arangije arababwira ati ntimukibwire muti amaze kuvuga ati nimwere imbuto zikwiriye abihana. Yashatse no kuberura kugira ngo abamenyeshe neza ikibazo cyabo aho gishingiye. Yarababwiye Yohana 3 umurongo wa 9, ntimukibwire muti dufite Aburahamu niwe sogokuruza. Ndababwira yuko Imana ibasha guhindura Aburahamu abana muri aya mabuye. Murakurikiye? Abisirayeli bitaga abapagani amabuye, bakabita imbwa. Muri bwa mugore waje gusaba ese amukiriza umwana wote na daimoni, murika kwese yabwiye ati ntafata ibyo kurya by'abana ngo abijugunyire iki imbwa. Abapagani Abisirayeli bitaga abapagani bose ko ari iki, ko ari imbwa cyangwa ari amabuye. Muribuka Yesu bamubwiye bati cecekesha abigishwa bawe be kurangurura. Yesu akamubwira ati umva niba abantu baceceka n'aya mabuye agenza gute. Iteka ryose iyo Yesu yavugaga amabuye cyangwa nani Yohana avuga ati yabihindura abana muri aya mabuye, yavugaga abatari iki
abatari abisirayeli babitaga iki? Yohana rero yaravuze ngo ntimukibwire ngo dufite Aburahamu niwe sogokuruza. Ndabwira yuko Imana ibasha guhindura abana. Harya iyo kugira ngo umwana abeho bisaba ko agenza gute? Bisaba ko agenza gute? Kwavuka. Hari umuntu kwitwa umwana atavutse? Oya, ariko iyo kimara kuvuka yitwa iki? Murumva ko ubutumwa bwa Yohana ku bantu bitegura kuza kwa Yesu bwari ubutumwa bwitwa ngo ni muvuko bwa kangahe? Bwa kabiri. Tukira nubwo tuzakomeza imbere kugenda tubireba. Kuvuka bwa kabiri hari isano bifitanye no guhembwa kwa pastor no kudembwa kwa pastor. Ubwo rero ubutumwa kuri Laodikiya tuvuga ngo pastor no agomba guhembwa cyangwa bagomba guhembwa. Yego? Tukira ubutumwa bwa Laodikiya tukira mu byo Yohana yabwirizaga hari harimo indongozi y'itore ifitanye isano no kuvuka bwa kabiri cyangwa ntabwo bifitanye isano. Ngiye kugira ngo uvuke bwa kabiri kwanjye hari icyo bimariye kuba Rolf Boro yaranditse indongozi cyatari yanditse. Ibyo bintu hari ikintu byakora kugira ngo avuke bwa kabiri. Mukuriki murumva Yohana ubutumwa ni mwere imbuto zikwiriye abagenje gute? Abihane. None abona ntabwo babyumvise. Arangije babwira ngo ndabinginze ni mwihane ubwabw'Imana bugenje gute? Buri abona ntabwo babyumvise kuko bishingikirizaga ku ivuko bishingikirizaga aho bakomoka. Dukomoka kuri Aburahamu. Arahindukira avuga ati Imana irabashaka ko muhinduka abana bayo. Kandi mwanze guhinduka abana b'Imana, Imana ishobora kubareka ikazahindura aya mabuye ikahinduramo iki? Abana bayo bakavuka kangahe? Bwa kabiri. Ubutumwa bwa Yohana bwa rutobo kwihana. Ubutumwa Imana ishaka kuri Laodikiya no rutobo kwihana. Imana ikeneye cyitwa kubyara bwa kabiri abahamagawe ariko batari bavuka bwa kangahe? Bwa kabiri. Bo bavuga ko bakomoka kuri Aburahamu. Twebwe nk'Abadventiste uyu munsi uvuga ko dukomoka kuri ni ibiki twirata? Bo birataga inkomoko tuvuga kuri Aburahamu, Isaka, Yakobo n'ibindi. Twebwe uyu munsi tuvuga abandi. Ubutumwa bwa William Mirere nitwe twabuhawe. Madame White, Joseph Bates, Jones na Wagona n'andi mazina menshi. Iyo turimo tuyalistinga ibyo bintu byose nta sano bifitanye no kugira ngo uvuke bwa kabiri. Imana ikeneye ngo ikubwire ngo wikwirata kuko moga kuri Joseph Bates, wikwirata yuko Ellen White Imana mujemo umucyo, ahubwo menya ngo ese iki Imana nshaka ari ukuvuka bwa kabiri nka umwana wayo. Imana yarambyaye cyangwa ndacyari inyuma y'urugo? Ntabwo Imana yabwiza kuvuka bwa kabiri no kwihana barabafasha Abasadukayo gusoya. Ahubwo mu itsinda ryasanze Yohana hari harimo n'abandi bantu baje kumubatiza bari haranditse ngo abantu baramubaza bati none se tugire dute? Arabasubiza ati ufite imyenda ibiri awuhe utawufite, n'ufite ibyo kurya nagira atyo. Iryo ni itsinda rya mbere. Irya kabiri n'abakoresha b'ikoro nabo baje ngo babatizwe baramubaza bati mwigisha tugire dute? Arabasubiza ati ntimukaka abantu ibiryo byo mwagenje gute mwategetswe. Umurongo wa gatatu n'abasirikare nabo baramubaza bati natwe tugire dute? Arabasubiza ati ntimukagire umuntu muhongesha cyangwa mumurege ibinyoma, kandi ibihembo byanyu bigenze gute? Ibihembo byanyu bibanyure. Mu yandi magambo imbere ya Yohana Umubatiza hari amatsinda atatu. Itsinda rya mbere itsinda ry'Abafarisayo n'Abasadukayo. Iri tsinda Yohana rihaye ubutumwa bwihariye agira ngo abasobanurire neza yuko aho bishingikirije hatagenda gute? Hatazabakiza ntagakiza kagenje gute? Ntagakiza karimo. Itsinda rya kabiri itsinda ry'abakoresha b'ikoro. Bari abantu bari banzwe cyane kubera ko bakoreraga ingoma y'Abaroma yari yarakoronije Abisirayeli, ariko bakaza no bagakanamiza Abisirayeli bene wabo. Yohana arangije arababwira ngo mwebwe bakoresha b'ikoro ntimukaka abantu bityo mwagenje gute? Ibyo mwategetswe. Itsinda rya gatatu ryari abasirikare. Abasirikare nabo Yohana yabahaye ubutumwa bwabo. Ubutumwa bwose ugendereye ku byo Yohana abwizaga bano bantu ubikubiye hamwe ubona yuko bose yababwiraga ryacamo n'ubundi yatangiye avuga ngo ni mwere imbuto zikwiye abagenje gute? Niba mwarihannye gaho ni mwere iki? Ni mwere imbuto kubera iki? Iyi bintu turaza kubizana isomo ryo mu byaciye 3:20 uhereye ku 14 kugeza ku 22 turaza kubihuza neza cyane. Ndabasabye ntagire umuntu ugira ngo twatandukire. Mukurikire muri attentif mwitonze muraza kumva neza umurongo ishigisho aho kiri buze guhurira. Abantu bose Yohana arababwiye ngo ni mwere imbuto zikwiye abagenje gute? Abihana. Ukubiye hamwe ubutumwa bwose Yohana yigishaga. Ibyo tugiye kureba. Izi mbuto
Yohana yasabaga ko bera nizi ziboneka mu Galatiya n'umusomesana muzizi 5:22-26 Abagalatiya 5:22-26 ntabwo ndi batinatse ngo rero imbuto z'umwuka nizi ni urukundo ni ibyishimo ni amahoro ni ukwihangana ni ukugira neza ni ingeso nziza ni ugukiranuka ni ukugwa neza no kugenza gute no kwirinda. Amen. None kababaza umuntu abasha kuba isabato agatanga icya 10 ariko akaba yima amahoro bagenzi. Yego biriho cyane ntabwo biri. Umva impamvu ki Imana yatumye ubutumwa bw'itoro ryayo ngo ni mwere imbuto zikwiye abagenje gute abihana. Ntugire ngo ubutumwa ndaza kwereka isano bifitanye. Oya umuntu abasha kuvuga ngo okay itoro ryaraguye nje mbona abayobozi b'itora ari Babuloni reka nitandukanyije nabo akagenda. Ngira harabagize ibyago bakira ku rubuga rw'abagorozi bavuye mu itorero nakoranye conference nabo hafi amezi 2 tuganira bamwe bajyana ku kikigisho. Nyuma yaho twaraganiriye nyuma nsigara kuri urwo rubuga ntacyo kuvugaho ibintu byinshi ariko baza kugira ibyago umuntu aribeshye yibeshye yohereza file ebyiri. Imwe umuvana mwaje mwari hano twarazibonye. File imwe yari yo guhagarika umwe mu bayobozi babo wa Kicukiro no umuntu ari muri Amerika bamuziza yuko ngo yakoresheje umutungo wabo nabi. File ya kabiri yari yo guhangana hagati yabo yuko bamwe bavutse bitwa barakare abandi ngo bakavuka ngo bavuga ngo nabivugurura abandi ngo nabivugurura n'ubyutse cyangwa ubugorozi n'ivugurura quelque chose comme ça. Nuzo file nzigwaho nandikira umuntu twajyaga twandikirana cyane dusaba tuganira ku by'Imana dufite tutumvikana. Unambwiye none ko mwasohotse mu itorero nk'abati muvuga mutume muvuye muri Babuloni mwaragiye nkabona hagati yanyu namwe nta rukundo ruhari mugezwe mwitana amazina namwe mukitana amazina ati umwe nabarakare abandi batoya namwe murabiki nabiki urukundo ruri hehe? Ese ubwo ibyishimo mutwe biri hehe? Imbuto zikwiriye bihanye ziri hehe? Ikibazo Imana ishaka nuko abantu batari kwihana kandi Imana ikeneye ku bwoko bwayo no kugenza gute no kwihana. Abihanye bakera imbuto zikwiriye bagenje gute abihanye Yesu yaza kutureba ntatubone turi ibiti by'imabi gusa ahubwo akatubonaho imbuto zikwiriye bagenje gute abihanye. Yesu naza ashonje azasanga uri igiti cy'ibabi gusa cyangwa Yesu naza ashonje azasanga uriho imbuto. Mukurikire narimba bashika ikibazo gikomeye. Simvuze ngo kuba isabato ni bibi, simvuze gutanga icya 10 ni bibi, simvuze ngo kujya mu materaniro ni bibi, simvuze ngo kujya mu rusengero ni bibi. Ariko umuntu niba bikora ariko atagira ibyishimo atagira amahoro atayatanga bayita we no kuyatanga turaza kwibona yuko ntagaruka kubigira ngo be muri wowe ahubwo no kubiha abandi. Reka babaza igiti cyeza imbuto kiba kizejeje kugira ngo kikungahaze cyakizeza kubw'inyungu y'abandi mubariho bitwa ubwoko bw'Imana bwo misimero. Izi mbuto tugomba kwera zikwiye bihanye ni imbuto tugomba kwerera abandi ntago ari imbuto zo kungaza nariki ndaza kwasomera amagambo cyo cyifuzwe byose. Imbuto zivugwa aha Yohana yasabaga abantu ntago kujya mu isabato kuko abafarisayo n'abasadukayo bajyagayo. Imbuto zikwiye bihanye so gutanga 1:10 baragitangaga turusha kuko biyo basaruraga imboga bakajya ku ruboga rwa 10 bahitaga barubikira Imana. Twebwe umunsi ntabwo tubikora. Iyo bamanuraga igitoki gifite amabere 40 bahitaga bavanaho amantuza 4 bakavuga ati aha nayiki nayimana. Twebwe turabikora cyane ntabwo tubikora. Yohana arakomeza muri Luka 3:9 kugeza kwa 10. Luka 3:9 umurongo wa 10 Luka 3:9 kugeza kwa 10 yanditse ngo n'ubinorezo igezwe ku bishitsi by'ibiti. Igiti cyose gitera imbuto nziza kiracibwa kikajwa mu muriro. Abantu baramubaza bati none se tugenze gute? None se tugire dute? None yuko Yesu ikibazo afite kugeza uyu munsi. Ikibazo Yesu afite ni ikibazo cyiki? Luka 3:9 none Yesu ikibazo afite ni cyo kibazo. Ni ikibazo cyiki? Ibiti birahari biruziye mu rusabe rw'Uwiteka ariko ibiti nta mbuto bigenza gute byera. Kandi ugashaka ko byera imbuto mbi ahubwo atubwiye ko ari igiti cyera imbuto nzi. Igiti cyose kitera imbuto nziza kizacibwa kijwe mu muriro. Bivuze ngo ariko icyera imbuto nziza cyo kizagenza gute Uwiteka azakirinda kandi azishimira umusaruro uturuka muri icyo giti. None ikibazo wera izihe mbuto? Uri igiti kibabi gusa uri igiti cyera imbuto mbi cyangwa uri igiti kibabi ariko kinera imbuto nziza?
igihe Yohana yigishaga iri somo aho mu gihe ntabwo bari bazi kwishanga ry'abiseri bizagira iherezo, bari babizi oya, bumvaga neza bazagenza gute, bazagira wenda twaje kubaho nyuma yabo, tuzi ko amaherezo yabo yaje kumera, sibyo? Ariko natwe muri iki gihe ubu butumwa turaza gusoma amagambo mu gitabo cy'Ibifuzwe byose. Natwe muri iki gihe ubu butumwa bwo kwera imbuto ni ubutumwa butureba cyangwa se ubutumwa butureba? Ni ubutumwa butureba. Ni ubutumwa Imana dushakaho cyane. Imana idukeneye ko twihana, kandi amaherezo yacu azashingira ku kwihana, tukera imbuto zikwiriye abihannye ngo twihane. N'ubu tugakomeza kwera imbuto, kandi igiti cy'imbuto kizagenza gute? Kizacibwa. Luka 13 umurongo wa 1 kugeza kwa 5. Yesu yavuze amagambo atangaje ubwo yarebaga Abisirayeli, akareba ukuntu bari ishyanga Imana yahamagaye, bari ishyanga Imana yatoranyije. Ariko icyo Imana yabahamagariye nta kindi cyera kirabura cyari ukwera imbuto zikwiriye abagenje gute. Bagombaga kubanza kwihana, bamara kwihana bakabona kwera imbuto zikwiriye abagenje gute, abihana. Uyu munsi Imana cyatumye ishyira Abadiventiste mu isi, si ukugira ngo twirate ngo twambaye amakoti meza ngo turi Abadiventiste ngo dufite korali nziza zizi kwimba neza, oya. Imana yadushyiriye mu isi kugira ngo twere imbuto zikwiriye abagenje gute, tubanze twihane, nitumara kwihana ibyaha byacu twere imbuto zikwiriye abagenje gute, abihana. Nyamara uturwo kwihana abandi, ariko niba Imana igeze umutima wanjye ntabwo icyo kibazo ushobora kugisimbuka. Yesu arangije yumva amakuru y'ibintu byari byabaye, ibyo Pilato yari yakoze, ibyo bintu bamubwira amakuru y'ukuntu ibintu byagenze, abiheraho n'undi akomeza gutinda ku kibazo nyamukuru yashakaga. Luka 13 kugeza kwa 5. Muri icyo gihe hari abantu bari bahari bamutekereza iby'Abanyagalilaya, abo Pilato yavangiye amaraso yabo n'ibitambo byabo. Yesu arabasubiza ati, mbese mugira ngo abo Banyagalilaya bari abanyabyaha kuruta abandi Banyagalilaya? Ubwo babajwe bati, ndababwira yuko atari ko biri, ahubwo namwe nimutihana muzarimbuka mucyo mwese. Cyangwa se babandi 18 abo umunara w'Isilowamu wagwiriye ukabica, mugira ngo bari abanyabyaha kuruta abandi b'i Yerusalemu bose? Ndababwira yuko atari ko biri, ahubwo namwe nimutihana muzarimbuka mucyo mwese. None murumva Yesu ahantu ari gushyira focus, Yesu ahantu ari gushyira intumbero, murumva ari kuki? Ni kuki? Ni kuko Yohana aza kubwiriza, icyo abwirizaga no kugenza gute, ni mwihana ibyaha byanyu ko bw'Imana bigenje gute. Kandi twabonye itorero rya Laodikiya arabwira ngo namwe nimugire umwete mugenze gute. Igihe babwiraga Yesu aya magambo, igihe abantu baza kubwira Yesu bati, mva uzi none ibintu Pilato yakoze, yafashe Abanyagalilaya avanga amaraso yabo n'ibitambo. Kandi ko ngo yavanze amaraso yabo n'ibitambo, ni ukuvuga ngo bari abantu bari baje mu rusengero, yego baje gutamba. Arangije Pilato afata amaraso yabo arabatemagura, avanga amaraso yabo n'ibyo bitambo. Foka muri bintu mbere yabo yari iri kuri ba abo turi kumwe n'ushaka musubize, nta kibazo ariko n'abari online namwe muzasubiza. Murumva bari kuza kubwira Yesu amaso yabo bari bahanze bo ubwabo cyangwa bari bahanze abandi? Nasubije ra oya, iba mwese musubire muri Bibiliya sana. Muri icyo gihe baraje babwiye Yesu batumba, wumvise iby'abantu Pilato yafashe ibitambo byabo akabivanga n'amaraso. Yesu ahita abasubiza, mbese mugira ngo Abanyagalilaya bari abanyabyaha kuruta abandi Banyagalilaya? Bo niko bagenzaga, niko bibwiraga bati ibyo bintu byabayeho ni uko ari abanyabyaha. Ariko Yesu abarebye nko kubabwira ngo mwavanye amaso kuri abo mukayihangaho. Murakurikiye ko namwe ubwanyu mutari mwagenza gute, ko mutari mwihana? Kuko murabona ntabwo Yesu yahamije ko bari barihana, ahubwo yarabwiye ngo ahubwo namwe nimutihana. Icyo ni ikimenyetso cyerekana ko apimye imitima bagasanga batarihanye. Nayo magambo baravuga ngo niyo kwibaza iby'abandi, ahubwo nimugenze gute, nimwibaze byanyu, nimugenzure imitima yanyu, murebe ko Imana ibemera, murebe yuko ibamaze kurimo yose muki mu nzira. Si yo muri bene bari bamubwiye, bari bigeze no kubwira n'imwe abantu 18 babwira umunara w'Isilowamu ko bagendaga babwiriza bati, uyu munara icyatumye ubabwira nuko bari abanyabyaha kurusha iki abandi bose. Akenshi iyo twiga ibya Laodikiya tubyiga buri muntu areba ku giti cye, cyatubyiga turebera ibintu ku bandi, ibyacu bigasigara turi ba nta makemwa. Umurongo tuzigiraho ibi ngibi Imana dufashe kugira ngo buri muntu azahumve. Yesu avuga ati, namwe nimutihana muzarimbuka mutyo mwese. Yesu yavanye amaso yabo kuri bo, arababwira ngo yavanye amaso yabo ku bandi, arababwira ngo nimuyihangeho, ko nimuyihangaho muraza kumenya ikibazo mufite, kandi ikibazo mufite kiraza gukemuka neza, kiraza gukemuka noneho mwihaniye. Iyo abantu bihannye Imana yababarira. Ijambo ry'Imana rivuga ngo
iyo umunyabyaha umwe yihannye mu ijuru bagenza gute? Barishima bavuza impundu. Haba igitaramo iyo umunyabyaha umwe yagenje gute? Nushaka kunezeza ijuru, tangira uvana amaso ku bandi, utangiye kuyahanga imibereho yawe. 6. Yesu arebye ibyo bintu bibiri bavuze, abona ntabwo babimenye. Yesu arebye ibyo bintu bibiri ababwiye, yaba ari ibya Pilato n'abanyagalilaya cyangwa iby'umunara w'Isilowamu, abona ntabwo bigeze babyumva na gato. Yesu bimwanga mu nda, kamushiye mvugo ya kimuntu. Yesu arangira ahindukira avuga ngo reka mabwire iby'igiti cy'umutini ibyo Yohana yari yaravuze ngo namwe bari imbuto zikwiye abagenje gute. Abihannye Yesu abacira umugani. Yesu yaramubwiriza mwiza cyane. Yesu abacira umugani. 6. Luka 13:6-9. Kandi Yesu abacira umugani ati hari umuntu wateye umutini mu ruzabibu rwe, bukeye araza awushaka wiki imbuto arazikababaza. Yohana igihe yabwirizaga abantu ngo imyenda y'abigenje gute, tukabisonye muri Matayo 3. Kandi aranje babwira ati nimwere imbuto zikwira bagenje gute. Mu yandi magambo, Yohana icyo yabwirizaga abantu yuko ari Imana ishaka ku bantu niki, ni imbuto. None ni Yesu nawe aje kubwiriza ubwoko bwe, ko ababwirizaga abangana ntabwo barapagana, ahubwo ni ubwoko bwe, sibyo? Nabaje kubabwiriza ahita abereka ko Imana ushaka ari iki, ari imbuto. Bukeye nyir'uruzabibu aza gushaka imbuto kuri uwo muruzabibu arazibura. Abwira umuhinzi we ati dore none uyu mwaka ni uwa 3 nza gushaka imbuto kuri uyu mutini sinzibona. Ubuce urakomeza kunyuza icy'ubutaka. Nawe aramusubiza ati tata, ubureke uyu mwaka nawe muhingire mufumbire, ahari hanyuma wakwera imbuto. Icyakora none utera imbuto zagenze gutera, none uzawuce. Imana yadushakaho imbuto. Uyu munsi hari abantu babwiriza ubutumwa ariko bakiri mu nzangano, yego cyangwa oya? Uyu munsi hari abantu bazi kunenga iby'abandi ariko nabo bakaba nta rukundo bagira, yego cyangwa oya? Uyu munsi hari abantu bazi guca amateka bakacira iteka itorero kuva kuri Tedwilson kumanuka ukagera hasi ku mukuru w'igihanda. Tukaba tuzi kugenzura ibyabo neza ariko tukaba turi abanyamahane, yego cyangwa oya? Imana irashaka ngo uyuvane amaso aho bari ku munara w'Isilowamu utangira uyihana, kuko Imana igushakaho iki. Turaza kureba impamvu neza neza ubutumwa nibwo tubabugenewe Laodikiya. Ngiye kubibereka n'ingaruka mu gitabo cy'ibyahishwe ndaza guhita mbibereka. Iyi ni introduction kugira ngo tuyumve, ndaza guhita mbibereka. Dushingiye kuri uyu mugani, Yesu yaravuze ndabashakaho imbuto, bamaze imyaka 3, reka mbongere undi mwaka. None iki giti cyaje gucibwa cyaje kwera imbuto. Turasabwa kugira ngo tugenzure ibintu tubihuze n'igitabo cy'ibyahishwe cya 3. Uyu mugani w'umutini Yesu yawuciye mu cyumweru cya nyuma, asigaje iminsi mike cyane akajya kubambwa. Mariko we avuga ku by'igiti cy'umutini yabyanditseho ibindi bintu by'ingenzi cyane dukeneye gusobanukirwa byatugirira umumaro. Yaranditse ngo Mariko 11:12-14. Mariko 11:12-14 haranditsemo bukeye bwaho mu gitondo bamaze kuva i Betaniya, Yesu arasonze. Ijambo niryo nashakaga. Yesu agenza gute? Iyo umuntu ashonje aba ashaka kurya, yego cyangwa oya? Aha, Yesu asonze iki uyu munsi? Yesu arasonze. Amaze gusonza areba kure, abona umutini uriho ibibabi, arawegera ngo ahari yawubonaho imbuto. Nyamara awugezeho ntiyagira icyo abona keretse ibibabi gusa, kuko kitari igihe cyo kwera kw'imitini. Arawubwira ati umuntu ntakarye ku mbuto zawe iteka ryose. Abigishwe bagenza gute? Barabyumva. Muri uyu murima harimo ibiti byinshi cyane, niko bitabo cy'Efeso byose banditse mu gice cya 64. Harimo ibiti byinshi cyane, gusa ntabwo cyari igihe cy'umwero w'imbuto. Ibindi biti byose byari byumye bigaragaza uko biteye. Murakurikiye? Ibindi biti nta kibazo byari bifite, byagaragazaga yuko n'ubundi nta biba bigenje bifite, bigaragaza yuko n'ubundi ntacyo kigomba kuza kubirebaho. Ariko Yesu agize gutya kuko yarashonje, aza kubona igiti kitoshye, abona gifite ibibabi. Reka nsome amagambo mu gitabo cyitwa Uwifuza byose cy'igice cya 64 cyitwa ubwoko bwaciweho iteka. Igitabo cyitwa Uwifuza byose, uwifuzwa ibe byose cy'igice cya 64 cyitwa ubwoko bwaciriweho iteka. Handitsemo ntabwo cyari igihe cy'umwero w'imitini. Aya magambo arababaje. Umuntu Yesu atazasangaho imbuto yari yamaze kubivuga yuko azacibwa. None anabigaragashije igiti nyir'izina agiye kureba akakibaho imbuto, yarangiye arakivuma. Murumva uburemere iki Imana idushakaho imbuto? Murabwumva?
none kababaza hari umuntu ari imbuto ndi hano abantu ndi kumwe nabo wenda reka mbabaze umutware ntabwo ndi kuvuga izina rye none tubwire wakwera imbuto madamu uri kumukunda cyane wazimwerera ubasha kuba umunyamahoro uri umugwaneza ubona madamu wawe atagwa neza uretse ko tukagwa neza da sibyo ariko ubaye uri umugwaneza kugwa neza kwawe byasobanura ngo na madamu birebera mugirirwa tubwize ukuri uriya mukobwa wanyu ko mukunda pe muramukunda n'umutima wanyu wose reka tuvuge ko muri abanyarukundo mugira urukundo rwinshi n'abantu bose bateraniye hamwe ikintu cyo kuba n'abantu bagira urukundo ariko si urukundo rwabo bisobanuye ko abana babo nabo baba barufite ni hamwe ko bagomba kurugira buri wese yerera iki buri wese yerera imbuto buri wese yerera imbuto Imana ishaka ko umuntu yihana ku giti niyo mpamvu mwumve ko ubutumwa bwagenewe dukira si ubutumwa bupimirwa muri sisiteme si ubutumwa bupimirwa mu matsinda si ubutumwa bupimirwa muri rusange ni ubutumwa bugenewe umuntu ku giti cye ibintu biramutse byumvikanye intsinzi ya mbere yayibonetse ku bintu byinshi bijya bigoreka ubutumwa bwagenewe itorero rya Laodikiya ariko turacyari hamwe reka tumwe amagambo aho reka bitatifuze byose ishapite ndotaka muzakurikira ndabasabye bino byigisho tuzagira umugisha ntabwo cyari igihe cy'umweru w'imitini cyetse mu duce tumwe kandi ku misozi miremire ya Yerusalemu byavugwaga ko igihe cyo kwera kw'imitini cyari kitaragera ariko muri uwo murima Yesu yagezeho hari igiti cyagaragaza ko gisumba ibindi byose amagambo n'ibise abari online ntabwo muri consibiza sinzi niba network kiro cyangwa yavuyeho batubwiye ko iki giti ukirebeye inyuma cyagaragaza ko gisumba ibindi byose cyari gifite ibibabi bitoshye kandi byinshi uko bisanzwe mbere ko umutini uzana ibibabi kuko naho online batari kunsubiza sinzi niba network kiriho muri kunyumva okay amen murakoze Profi murakoze Kevin dukomeze uko bisanzwe mbere yuko umutini uzana ibibabi bitoshye imbuto yawo ziba zatangiye kuza murakurikiye impamvu Yesu yagiye kurishaka y'imbuto yavuga ngo ntabwo iki giti cyaba gifite ibibabi bingana gutya imbuto zitagenje gute zitariho kubera ko mbere yuko ibibabi biba byinshi deja n'imbuto zabaga zagenje gute zaje ku mitini ndetse mu bifuzwe byose bityo umuntu yashobora kwizera ko iki giti cyuzuye amababi cyabaga gifite n'imbuto nyamara uko umuntu yakibonaga byarashukanaga Yesu yashakishije amashami yacyo yose ava kuyo hasi agera hejuru asanga ari ibibabi gusa byari ibibabi bicucitse gusa nta kindi kiri mu mashami igikorwa cyo kuvuma icyo giti cy'umutini cyari umugani Kristo yagaragarije mu bikorwa icyo giti kidafite imbuto kandi imbere ya Kristo kikaba cyari gifite ibibabi bitoshye gusa cyashushanyaga ishyanga ry'abayahudi umukiza yashatse kugaragariza neza abigishwa be impamvu yo kurimbuka kwa Isirayeli ndetse nuko uko kurimbuka kwari ihame kubera impamvu Yesu yafashe igiti acyambika imico ya kimuntu maze agishushanya n'ishyanga rigomba kwerekana no gukizwa mu bantu ukuri kw'ijuru no gukwiza mu bantu ukuri kw'ijuru murakurikiye abayahudi bari batandukanye n'andi mahanga yose kuko bavugaga ko ari ndakemwa ku Mana bari baratoneshejwe n'Imana mu buryo budasanzwe kandi bitaga intungane kuruta andi mahanga nyamara bari barandujwe no gukunda iby'isi n'umururumba no guharanira inyungu izo ni imbuto zikwiriye bihanye cyangwa n'imbuto za kamere kugaragara inyuma ariko ufite umutima wa kamere ibyo bintu nibi cyane mu maso y'Imana ntaho umuntu azabatana n'igiti cy'ibibabi gusa umuntu wigaragaza ko ari hejuru y'abandi umuntu ugaragara yuko ameze neza umuntu ugaragaza yuko kubera intungane abana bapagani Yesu reka agenda mugenzura amushake imbuto zikwiriye abihana nazibona Imana ishimwe nazibura ni igiti cy'umutini natabiba neza kiragenza gute ni igiti kiri buvumwe kandi kiri bucibwe hasi barakomeza mu bifuzo byose nacyari gusoma muri cyo cyica 67 cyitwa ubwoko bwaciweho iteka aravuga abantu birataga turi kuvuga ibyabo natwe turigenzura ibyacu birataga ibyo bari bazi nyamara ntibari basobanukiwe n'ibyo Imana ibasaba murakurikiye birataga ibyo baragenje gute birataga ibyo bari bazi nyamara ntabwo bari bazi ibyo Imana igenza gute ibyo Imana basaba twabibonye ibyo Imana basabaga byari iki oya ibyo Imana basabaga ni ibintu bibiri cya mbere ni iki
aha icya mbere ni iki? Abo turi kumwe hano bagisubishe, ndashaka abari online namusubize. Icya mbere ni iki? Icya mbere ni ukwihana. Icya kabiri kwera imbuto zikwiriye abagenje gute? Abihannye. Hasi bifuza byose bavuze amagambo ndi kuyasoma imbere yawe. Baratse biyataga ibyo bari bazi, nyamara ntibari basobanukiwe n'iby'Imana ibasaba, kandi bari buzuye uburyarya. Kimwe na cya giti kitera imbuto, bari bafite amashami agaye kandi asa neza, bayarebaga nyamara nta mbuto yari ifite uretse ibabi gusa. Idini ya Kiyahudi hamwe n'urusengero rw'akataraboneka bari bafite ahantu hera ho gutambira ibitambo. Abatambyi bari bambaye neza n'imihango inyuze amaso, byose byagaragariraga amaso neza. Ariko mukurikire aya magambo tumufuze byose, ariko nta rukundo. Urukundo ruri mu mbuto zikwiriye abihannye. Mu imbuto ya mbere ya Mwuka ni iki? Nta rukundo abantu bagiraga. Icya kabiri kwicisha bugufi ni imbuto ikwiriye abihannye. Iya gatatu kugira neza byarangwaga muri bo. Nubwo batavuze urutonde ruhwanye n'urwari mu Bagalatiya, ariko Imana yerekanye ko imbuto za Mwuka ntazo bari bagenje gute. None nawe uyu munsi ko wagaye abandi ngo ntibakoze ibi, bakoze ibi, ibi ntibabishoboye, barimo barabikora ibi, ibyo ni byiza pe, bashobora no kuba batabikora. Sinavuze ngo bacyahwe pe, sinavuze ngo ntibanamaganwe, bamaganwe ibyo bakora ko bidakwiriye. Ariko ugenzure ngo ese mfite urukundo muri njye? Ese kuba nanga ibyo ngibyo? Ese mfite kwicisha bugufi? Ese mfite kwitanga? Ese mfite kwihangana? Ese mfite kwirinda? Niba utabifite umenye yuko iby'ibibabi gusa ntabwo imbere Imana bigenza gute, ntabwo bishima. Yesu yari yaregera cya giti cy'umutini ashonje, yifuza kubona amatunda yo kurya. Muri ubwo buryo yari yaraje muri Isirayeli afite inzara yo kubasangana amatunda yo gukiranuka. Amagambo arayumvise cyangwa nsubiremo? Yesu yaje muri Isirayeli nk'uko yegereye cya giti cy'umutini. Uko yaje ku giti cy'umutini ashonje ashaka imbuto zo kurya zibigaragara, ngo nako yegereye Isirayeli afite inzara yo gusangana ubwoko bwe amatunda yo kugenza gute. Hari umuntu ukiranukira undi? Uyu munsi sinshyigikiye ibyo Bwana Diop akora. Uyu munsi sinshyigikiye ibyo itorero ryacu rikora rwose byo gutandukira ukuri Imana yaturagije. Ntabwo mbishyigikiye na gato, ndi no mu bantu babirwanya cyane. Ariko Imana ishaka yuko focus yanjye itaba ku byo Bwana Diop akora gusa ngo nibagirwe yuko nkeneye nanjye kwiga kwicisha bugufi. Imana ishaka yuko ndeba Bwana Diop kugira ngo nibagirwe umutima wanjye yuko utari mu rukundo. Imana ishaka yuko ndeba aho Tedison yagize intege nke ngo nibagirwe aho Alemucyo agomba kugira urukundo n'amahoro no kwihangana. Murakurikiye? Kuko ningira ibyo ngibyo nkirengagiza ibyo, nzaba ndi igiti cy'ibabi gusa. Siko Yesu yabwiye abamubwiraga iby'umunara w'Isilowamu n'ibindi. Yabarebye asanga bazi kuvuga iby'abandi, ariko ibyabo byo bijyanye no kwihana nabyo bigenje gute? Ntabyo bazi. Ubu nibwo butumwa Yohana yahawe, nubwo butumwa Imana yahaye itorero rya Laodikiya. Ubutumwa bwagenewe Laodikiya buhwanye neza n'ubutumwa bw'igiti cy'ibabi gusa. Igiti gikeneye kwigishwa uko cyakwera imbuto zikwiriye abagenwe gute. Abihannye Yesu yaza agasanga iki giti kiriho imbuto. Kabiri, Laodikiya ikibazo ifite ni kimwe, ni uko ari igiti gitoshye inyuma, ariko kikaba ari igiti Yesu acyegereye asanga nta mbuto kigenje gute gifite. Gatatu, iyo tuvuga ngo turatunze turatunganiwe, ntituba tuvuga iby'inyuma? Si iby'inyuma tuba tuvuga? Dufite amashuri meza, korali ziririmba neza, ababwiriza, tekinoloji nk'ingiyi n'ibindi byinshi. Ariko Yesu icyo adushakaho imbuto. Murakurikiye? Yesu icyo adushakaho iki? Reka nongere mbisubireho. Yesu icyo ashaka kuri Laodikiya adushakaho imbuto. Niyo magambo tugiye kuganira, ni amagambo ari buze kudufasha. Yesu dushingiye ku byashuwe, ntabwo reka mufate tujya mu byashuwe cya gatatu. Ibyashuwe cya gatatu. Yesu ubutumwa ari kuvuga kuri Laodikiya 20, ari gukomanga asanga mugereranyije. Ntabwo byavuzwe, ariko reka dukoreshe ubwonko. Mugereranije murabona Yesu ari gukomanga asanga Yesu ari gukomanga asanga okay, Yesu ari gukomanga ameze ahaze cyangwa ashonje. Byashoboka 20, dore magaze ku rugi ndakomanga. Umuntu wifite cyangwa cy'urugi zinjure tugenze gute?
none harya iyo umuntu ari gusangira cyangwa iyo umuntu ashaka kurya aba ashonje cyangwa ntaba ashonje? Yesu ajya kureba kiriya giti cy'umutini yari ashonje? Aha, aho umwanya Yesu yarahagazemo ajya kureba igiti cy'umutini niwo mwanya Yesu ahagazemo ariko utanga ubutumwa kuri Laodikiya. Yego, Yesu asonzeye imbuto mu itorero rya Laodikiya. Ushatse kuvuga ngo ari gukomanga ku masaha yo kurya, aho yegereje isaha yo kurya avuga ngo nimukingura ndaza ngenzura iki giti ndebe yuko nakibonaho iki ibyo kurya. Murakurikira? None izi mbuto Yesu azikubonaho cyangwa ntabwo izi mbuto ari buzikubone? Bifuze byose ya magambo n'ubundi hasi muri cyo cya 64 nanze kuvuga page kubera ko nakoresheje version online, page nzi neza kuba bidahura, mpamvu nabarangiye icigisho cya 64 cyitwa ubwoko bwacu hiteka. Maranditse uyu muburo w'uko Yesu asonzeye ibyo kurya, uyu muburo ngo n'uw'ibihe byose. Amen. Uyu muburo n'uw'ibihe byose nanjye namwe uyu munsi se dushakaho iki? Aradushakaho imbuto. Laodikiya nyirizina tubonye yuko uko Yesu yagiye kugenzura imbuto kuri kiriya giti ngo azirye, nako natwe uyu munsi afite dushaka kugira ngo agenze gute? Arye. Kandi icyo ashaka ni iki? Ni imbuto. Igikorwa cya Kristo mwifuza byose, amagambo ngiye gusoma, igikorwa cya Kristo cyo kuvuma igiti cyari cyararemwe n'imbaraga ye. Ni umuburo ukomeye ku matorero yose ndetse no ku bakristo bose. Amagambo arabibise bwari ubwoko bwe ryari itorero rye. Natwe uyu munsi turi itorero rye, niwe waryiremeye, niwe waremagaye mu cyamagana 104. Uko kiragiye ashakaga imbuto ku ishyanga yatoranyije, niko natwe uyu munsi dushakaho iki? Imbuto zikwiye abagenje gute? Abihana. Nta muntu n'umwe ushobora gukurikiza amategeko y'Imana atagira icyo ageza ku bandi. Nyamara hari benshi batagaragaza imibereho ya Kristo irangwa n'impuhwe no kutikanyiza. Kutikanyiza ni selfishness. Murakurikira? Abantu bamwe bibwira ko ari abakristo b'intangarugero, bibwira ko ari abakristo b'intangarugero, ntibasobanukiwe n'ibigize umurimo w'Imana. Amagambo murayumva? Abantu bamwe bumva ari abakristo b'intangarugero, nyamara ntibasobanukiwe n'icyitwa umurimo w'Imana wari ibigize umurimo w'Imana. Ibigize umurimo w'Imana ni ibi: bagena imigambi ndetse bakayiga neza bagamije kwinezeza. Ibyo bakora byose bishingiye ku narike. Baha igihe agaciro iyo gishobora gutuma bigira iyo gishobora gutuma bagira ibyo bigwizaho. Murakurikiye? Byose bakora ibyo kwikugahazaho, nibyo kugira abandi akamaro cyane, ibyo kubungura bo ubwabo, nibyo kubungura bo ubwabo mu mibereho yabo yose. Ibyo nibyo bahora bahugiyemo, nta wundi bagira icyo bakorera uretse bo ubwabo. Mwumva amagambo atangaje. Imana yarabaremye kugira ngo babe mu isi aho bagomba gukorera umurimo utarangwamo inarike. Imana yarabaremye kugira ngo bafashe bagenzi babo mu buryo bushobotse bwose, nyamara bafite inarike ikabije ku buryo badashobora kugira ikindi kintu bitaho. Ntaho bahurira n'abandi bantu. Ariko amagambo ari kwiyumva kuri bo ni inarike gusa, ntaho bahurira n'abandi bantu. Abantu babaho batyo mu kwihugiraho bameze nk'igiti. Aya magambo ndi gusoma, urakoze cyane Sam, nabonye wagaragaje page yo mwifuza byose ku giti cya online. Abantu ngo bameze batyo, aya magambo nayasuriye. Abantu bameze batyo ngo bameze nk'igiti cy'umutini cyagaragara ko gishobora kuba gifite imbuto nyamara ntazo. Amagambo arababaje. Uyu munsi y'abakristo bameze batyo, twumva yuko iteka twakuze inarike mutugiye cyo tumarira abandi. Yego, oya, Yesu aza kudushakaho imbuto zikwiye abihamya akazibura, bagenzi bacu badushakaho imbuto bakazibura, twadufite icyo twagomba kumarira abandi. Bubahiriza imihango yo gusenga. Mwumve igiti cy'umutini ni igipagani? Mwumva ari igipagani? Oya, ahubwo ni kuko igiti ni umuntu, ni igiti gisenga, kinubahiriza n'imihango. Ngo bubahiriza imihango yo gusenga ariko nta kwicuza cyangwa kwizera bagira. Bubaha amategeko y'Imana mu magambo, nyamara nta kuyumvira ku barangwa. Baravuga gusa ntibagire icyo bakora. Murakurikiye? Mu iteka ryacu igiti cy'umutini, Kristo agaragaza neza uburyo uku kwigaragaza ko umuntu reka nyasome neza. Mu iteka ryacu igiti cy'umutini, Kristo agaragaza neza uburyo uku kwigaragaza uko umuntu atari ari bibi mu maso ye. Murakurikiye? Aho agaragaza ko umunyabyaha
utiyoberanye, umunyabyaha utiyoberanye aruta cyane uwita ko akorera Imana nyamara ntiyera imbuto ziyihesha ikuzo. Aya magambo murumva ahwanye n'amagambo Yesu yabwiye itorero rya Laodikiya? Jiba wari ukonje cyangwa wari ugenje gute? Murumva bidahwanye n'amagambo mwifuza byose? Ibyiza nuko ibiti kuko twavuye ko muri harimo ibiti byinshi byari byumye cyane ko tani igihe cyo kwera kw'imbuto. Yesu hari ibyo biti yarabivumye, igihe cyabyo cyo kwera kigeze byareze, ariko igiti cyo cyashatse kwigaragaza yuko ari igiti cyiza, kigaba gitoshye mu gihe kitari cyo gutoha. Yesu yaza akagishakaho imbuto akakibura. Mene magambo nticyari kibize, nticyari kinakonje, sibyo? Yesu aravuze ngo umuntu wigaragaza yuko ari umunyabyaha, nako umuntu wemera ko ari umunyabyaha, umuntu utiyoberanye aruta cyane ugaragara ko akorera Imana nyamara yaza gushakaho imbuto ntagenze gute, ntazibonekweho. Muri Luka dushaka umusozo igice cya 18 19 kugeza kwa 14 haranditse ngo uyu mugani Yesu yawuciriye abiyiringira bo ubwabo ko bakiranuka. Iki giti cy'umutini cyangwa Laodikiya ni ibintu byose bishingiye ku kwitsindishiriza ubwacu. Murakurikiye? Ikibazo Laodikiya ifite ni ukwitsindishiriza ubwacu. Twe turatunze, turatunganiwe, dufite imirimo myiza, dufite ibintu turusha abandi. Nugiye gukosora Laodikiya nawe kugira ngo ayikosore ayerekeza kuri Kristo, ayerekeza kugira ngo inare gitsindwa yo cyitwa kuvuka bwa kabiri, ahubwo nawe agashaka kugira ngo akosore imirimo ayikosoje indi mirimo. Tujuru bizasoza biganje no kugenza gute? Kwitsindishiriza. Muri kunyumva abantu b'Imana, Yesu niyo mpamvu kiriya giti yagaje ko cyavumwe. Yesu reka dusoreze kuri somo Luka 18:9 kugeza kwa 14. Yesu yaciye undi mugani. Uyu mugani uciye abiyiringira ubwabo ko bakirana bagahinyira abandi bose. Icyo giti ukirebye ntabona agaciro ibindi biti byose. Twakire abantu babiri bazamutse bajya mu rusengero gusenga. Umwe yari umufarisayo, undi ari umukoresha w'ikoro. Umufarisayo arahagara asengera umutima wati, Mana ndagushimiye yuko nameze nk'abandi banyazi n'abakiranirwa n'abasambanyi cyangwa ndetse n'uyu mukoresha w'ikoro. Mu minsi 7 yose niyiriza ubusa kabiri, nanga 10 mu byo nungutse byose, naho uwo mukoresha ariko uyu muntu murumva ibigize isengesho n'iki? Ni ukwireba. Yakwireba akireba akurikije imiterere y'uburyo Imana imubona. Ahubwo ari kwireba ishingikije kuki? Yigeranya n'abandi. Arimo areba abandi akabona batanga 10 ngenza gute? Abandi biriza ubusa ngenza gute? Kabiri mu cyumweru hose. Arangije isengesho rye byo gushima Imana, kugira ngo isengesho ryo kugenza gute? Cyo kwihana. Nyamara undi warahindukira. Bari mu rusengero rumwe. Mu minsi naho undi we nk'umukoresha w'ikoro ahagarara kure. Ntiyahangara no kubura amaso ngo arebe mu ijuru, ahubwo kwita mu gituza ati, Mana mbabara ko ndi umunyabyaha. Ndabwire ko uwo muntu yamanutse agiwe ari utsindishijwe kuruta wa wundi, kwishyira hejuru azacishwa bugufi, ari kwica bugufi azagenza gute? Azashyirwa hejuru. Amen. Yohana aho twatangiriye igihe abwirizaga, murakurikiye? Imbere ye hari abafarisayo n'abasadukayo baje kumva ubutumwa. Yego? None dushingiye kuri uyu mugani Yesu yaciye, baje bashaka kwihana cyangwa baje bafite ukuntu bireba imbere yabo bakabona baruta abandi? Bari bafite ukuntu bireba bakabona baruta iki? Abandi. Ariko muri iryo tsinda ry'abari bari imbere ya Yohana harimo n'abakoresha b'ikoro. Yego? Kandi abakoresha b'ikoro na hano tubonye umukoresha w'iki? W'ikoro waje imbere gusenga, aje we ntiyanahangara no kubura amaso ye ngo arebe mu ijuru. Aravuga ati, njye ndi iki? Ndi umunyabyaha, icyo nkeneye ni ubuntu bw'iki? Bw'Imana. Uwangira ubuntu nkagenza gute? Nkabarirwa ibyaha byanjye, nataha numva icyo nshaka ku Mana ngejeje gute? Nyibonye. Yesu aravuze ngo uyatashye agenje gute? Atsindishirijwe. Ubu nibwo butumwa bugeneye itorero rya Laodikiya. Ubutumwa bwo kwihana no gutsindishirizwa kugira ngo umuntu yihane by'ukuri. Uyu mufarisayo yegeranyaga n'abandi yabonaga ari mwiza cyane, sibyo? Uyu munsi kababaza iyo twigenje n'abandi tubona turiho cyangwa tubona turi beza. Iyo twigenje n'abandi abari online munsubiza, ariko n'itsinda ariko hamwe naryo hano namwe nshaka mwambwira nta kibazo. Iyo umuntu yegeranije n'abandi uyu munsi iyo yegeranije n'abandi ubona atari babira, tubwizanye ukuri. Iyo twigenje n'abandi
iyo umuntu ari kwigeranya n'abandi ninde wibona ko ari mubi? Hari nawe nta muntu ndumva yigeranya n'abandi akavuga ati ni mubi. Ariko siyo twigeranye na Kristo, twese buri wese agiye kwigeranya na Kristo ninde wabona ari mwiza? Murumva impamvu iki dukeneye ubutumwa busubirwaho bwo kwizera, ubutumwa bwo kwipimira kuri Kristo. None murumva ubutumwa bwakosora Laodikiya ni ubwo kugeranya abantu n'abandi cyane n'ubwo kugeranya abantu na Kristo. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo unesha nkanjye nk'uko nagenje gute. Umva igipimo cy'ubuyoboke kigomba guhabwa buri wese mu itoro rya Laodikiya, aho umuntu agomba kwipimira nawe. Unesha nk'uko nagenje gute. Twese njya kwipimiraho uzasigara utundi ninde? Uzamwiza kuruta undi ninde? Umudiva azamwiza kuruta umugorozi cyangwa umugozi amwiza kuruta umudiva? Kaduhera aho ngaho ko niba ajya akunda kuba intambara. Murumva ngaho tujye imbere ya Kristo, uzamwiza kuruta undi ninde? Abari imbere yanjye musubize. Murumva hari uzaboneka? Ariko umufarisayo n'umusadukayo bo mu rusengero ntabwo bajyanwemo no kugira ngo bipimire imbere ya Kristo. Kandi aho ni wese ashaka kwira Laodikiya tugenda gute twipimire, ahubwo bo bari kujya imbere ya Kristo, bari kujya mu rusengero kugira ngo bipime na bagenzi babo. Uyu muntu azajya mu ijuru cyangwa azasoza rimwe, azirata imirimo myiza, azirata ibibabi, ariko ibyo bibabi ntabwo bizabashakaho imbuto ngo bigenze gute biyibone. Imana iturinde kugira ngo twegeranye n'abantu bagenzi bacu, ahubwo Imana idufashe kugira ngo twegeranye na Kristo. Amen. Yesu abafarisayo n'abasadukayo yari azi imiterere yabo. Mbere yuko arangiza umurimo we yabwije ikibwirizwa cyitwa ikibwiza giheruka ku bafarisayo. Nta yandi magambo yigeze yongera kuvugana nabo. Aramaze kuzuka nta kintu na kimwe yigeze avugana na bariya bantu. Mu kibwiza yabwirije kiboneka mu Matayo 23. Yarabwiye ngo bareke mu 23. Mwege barisi n'abafarisayo mwandyarya muzabona ishyano kuko mutanga cyo mu 10 cy'isogi nani na 10. Sibyo mugabo yagiye gutanga imbere y'Imana? Sibyo yagiye kuvuga? Mukirengagiza amagambo akomeye mu mategeko ariyo ubutabera, imbabazi no kwizera. Izo ni imbuto zasamuka cyane. Uruva mu yandi magambo bafite ibibabi ariko ntabwo bafite iki, ntabwo bafite imbuto. Ibyo mwari mukwiriye kubikora. Igiti kitafite ibibabi cyakwera imbuto? Oya. Ibyo mwari mukwiye kubikora, natwe ibyo ngibyo nashaka ko tubikora. Ariko na bya bindi ntimubireke. Mwabarandasi bahumye mwe kamabaza. Itorero rya Laodikiya rirahumye cyangwa ntirihumye? Murumva yuko abo Yesu ari kwita impumyi ni bande? Oya, amagambo turi gusoma mu Matayo 23. Abafasha n'abanditsi Yesu bagenyije nk'abantu bagize umugabane w'itorero rya Laodikiya. Kubera iki? Ni abantu bafite imirimo myiza inyuma Imana inemera, ariko iyo mirimo ikaba ari imirimo idafite imbuto zake zamuka, kandi izo mbuto n'izimana igenza gute ishaka. Ntabwo Yesu ashaka ibibabi, ahubwo ashaka imbuto zaza nk'umusaruro wo kuba igiti kiriho iki ibibabi. Arangije avuga ati murahumye mumina umubu ariko ingamiya mukemera bonguri. Mwege barandasi n'abafarisayo mwandyarya mwe muzabona ishyano kuko mwoze inyuma y'igikombe n'imbehe, ariko imbere yabyo huzuye ubwambuzi bwanyu no kutirinda. Ninde muntu wajya koza igikombe nk'iki gikombe kino kirahuri akoza inyuma akakigira neza ariko mo imbere gisa nabi? Ibyo yabakoze hari icyo bimaze. None murumva icyo Yesu yashakaga ni iki? Nuko bakoze imbere y'igikombe inyuma akabona gusa. Ubu Kristo Yesu ashaka murumva ari ubukristo butangira he? None murumva ivugurura rikeneye gukorwa na Laodikiya ari ivugurura rishingiye guhindura iki? Ubutumwa nababwiye ngo Imana niyo yabutoranyije, sinjye wabitoranyije. Ndabasabye mbinginga kugira ngo tuzabukurikire tuzumve neza icyo Imana ishaka. Ubu Kristo bw'inyuma Imana iraburambiwe. Imana ikintu ubu Kristo bwatangiriye mu ki? Mu mutima wabyawe ubwa kangahe? Ubwa kabiri. Ko umutima n'uvuga ubwa kabiri bizakomeza n'inyuma. Yesu arakomeza avuga wa mufarisayo uhumye we. Yesu kuvuga ngo mufarisayo arahumye yarengurizaga n'uri kuri Laodikiya, kuko n'umunyalaodikiya nawe agenje gute? Igitumye turi impumye ni iki? Oya, igitumye turi impumye ni iki? Dushingiye ku magambo turi gusoma ufite Bibiliya namwe bari online makuru iki? Igitumye turi impumye ni iki? Nuko oya nibyo yego Etienne nta mbuto, ariko duheshingiye kuri aya magambo turi gusoma muri Matayo 23. Igitumye Imana twita impumyi niko iyo tugiye gukora ivugurura, iyo tugiye gukora gukosora, dukosora inyuma kandi imbere hakiri habi. Murakurikiye? Tushaka gukosora inyuma
kandi ikibazo Imana ifite imbere hagenje gute? Hararwaye, harasa nabi. Imbere niyo abahazima Yesu yatanze inama, wa mufarisayo uhumye we, ubwo uri impumyi umeze nk'umuntu wo mu itorero rya Laodikiya, banza woze imbere y'igikombe n'imbere, inyuma yabyo haratabona kuba heza. Laodikiya ifite imirimo ishyushye, yego imirimo irahari pe, ariko si umutima umeze ute? Umutima urakonje. Ibi ngibi nabyo biranga Laodikiya uyu munsi. Yesu nicyo adushaka. Yesu aradushakaho kudukiza. Amen. Yesu akeneye kutuvugurura. Haleluya. Yesu ntabwo ari kutubwira ibi kugira ngo aducireho iteka, oya. Ntabwo Yesu ari kuvuga ibi ngibi. Igihe Yesu yabwiraga abafarisayo n'abasaduko, yabifuzaga ko bihana cyangwa yashakaga ko barimo? Yashaka ko bihana. Aha, niba rero Yesu uko ikuneye cyaga abafarisayo n'abasadukayo, natwe twari kuducyaha. Ndabasabye mbinga kugira ngo mwumve yuko ubu ari ubutumwa n'ubundi Imana iri gutanga kugira ngo natwe twihane, dukire tuzajye mu ijuru. Ntabwo ari ubutumwa bwo duciraho iteka, ni ubutumwa buturutse mu rukundo. Amen. Yesu navuze ngo abo nkunda ndabacyaha, ubu si ubutumwa bwo guca iteka, ahubwo ni ubutumwa bw'urukundo. Ni ubutumwa bwo kugira ngo Imana yoze umutima wanjye ihereye imbere, kandi Imana iragira ngo uhereye uyu munsi, Imana iragira ngo uhereye uyu munsi niho umutima wanjye intunganye ihereye hehe? Ihereye imbere. Ko nihera imbere hakaba hazima, n'inyuma naho hazagenza gute? Hazaba hazima. Imana idufashe kugira ngo duhe Kristo imitima yacu, abone uko atugira ibyaremwe bishya mu izina rya Yesu. Kabisanga Imana. Imana yacu turagushimiye cyane, izina ryawe gucyubahiro. Urifuza kuturema bundi bushya, utweretse isano ubutumwa bwa Yohana umubatiza na Yohana umuhishuzi, ndetse nawe ubwawe wabwirije uko bifitanye isano ikomeye cyane ubutumwa kuri Laodikiya. Urifuza gukiza imitima yacu. Twebwe iyo tugiye kugira ibyo dukosora cyangwa kuvugurura, twirebera iby'inyuma gusa, kandi imitima ikiri mibi. Ntabwo dutandukanye n'abafarisayo bozaga inyuma y'igikombe kandi imbere hakiri habi. Uzatwigisha muri kino cyumweru cyose ko kigendereye ari ukubanza gufata mpiri imitima yacu n'ibitekerezo byacu, kuko wizeye yuko nubisingira ukabishyikira, iby'inyuma bizakorohera. Igihe cyose twakanye imitima yacu turakwinze kugira ngo tubabarire. Imana tugaye imitima yacu, nta kindi tubona twagutura, turakwinze kugira ngo yakire. Uyeze Mana, utuye ibyaremwe bishya, kandi ubashe kwera imbuto zikwiriye abihana. Waje gushaka imbuto kuri Laodikiya urazibura, waje gushaka imbuto ku giti cy'umutini urazibura. N'uyu munsi bashaka imbuto kuri Laodikiya. Utwigishe uko igihe wamaze warabuze imbuto kuri twebwe, noneho amaherezo wazibona. Uratanga icyizere. Ntabwo amagambo yawe uyavuga udashingiye ku rukundo. Ubwo amagambo ashingiye ku rukundo, reka urwo rukundo rwawe turuhereze ku kwihana mu izina rya Yesu. Amen.